Amahoro y'Imana bakunzi wa Dore TV ndibasuza ni Sherina Kamikazi w'abanyarwanda. Mwizera ry'abanyamakuru dukora Dore TV mbahaye ikaze. Kiganda Street Vibes mu gace kahariwe social life cyangwa se ubuzima rusange. Uyu munsi rero nkuko twabimenyereje content ni yindi ni imbaraga z'umukobwa. Turi mu karere ka Musanze aho twagiye gusura umwana w'umukobwa ukiri muto witeje imbere mu by'ukuri ukora akazi navuga ngo kananiye abandi aho we akora umurimo w'ububaji hawabwo uti se uno mwana w'umukobwa ibi yabyijemo gute yarafite ntumbero ki yaragamije kugera kuki niyo mpamvu duhari kugira ngo mu by'ukuri tubafashe nyine gusobanukirwa baganirize mu by'ukuri tinyuka mukobwa urashoboye nta kazi gahari nawe umukobwa udashaka gukora ngaye ngo kore nagira ngo musatire mwegere inze kuza mu by'ukuri kuba namuganiriza ngaye ngo kore rero ntimujye kure ni mukanye ndagira ngo utangire wibwira abakurikiye Derani TV murakoze nitwa Wingabire Julienne yego aba ndi umumama w'umwana umwe abanyana narinjiye mu byo kubaza yego ngiye rero presenter cyangwa se nanga introduction nivugiraga kukiri umukobwa ndetse umukobwa ukiri muto kuko mu by'ukuri umuntu akurebye physically ntagashaka no kumenya ko nyine uri umukobwa bwa mbere noneho bwa mbere iyo umuntu akimenya ko ari umukobwa ahita ashidikanya ati uyu muntu ntago mu by'ukuri yaba ari umumama ese urubatse ufite umugabo oya byagenze bite umwana mufite mu rugo mufite mu rugo yes byiza cyane n'imbaraga z'umukobwa nyine yishoye kumurera ukitinyuka akavuga uti reka nze mu kazi nkaka ngakshare nkore ntere imbere ntunga umwana wanjye aba ari ibintu byiza cyane hanyuma wambwiye ko witwa nde Wingabire Julienne ubwo ni Julienne bakunda kukwita cyangwa hano mu kazi ara kandi kazina kwaje bajye bakwita nyirashuri ni nyirashuri si wumva naje ndikwibariza ngo nyirashuri ari reaction hanyuma nyirashuri rero ndagira ngo unganirize umbwire urugendo rwawe muri kano kazi se byagenze bite nyirashuri ubundi byamugendekeye gute kugira ngo yisange ari gukora akazi nkaka ngaka navuga ko muri timu mukorana wenda baraza kuyitwerekana nayo ariko nzi neza ko ari we mukobwa urimo gusego nakumubyeyi ni mama ndembeze mama kizigenza mama kizigenza Niko ukunda umuhanzi Juno se? Cyane. Niyo mama mwise kizigenza? Yego. Wow, uraza no kuturirimbira ku ndirimbo ya Juno. Ukunda sibyo? Hanyuma tuganirize umbwira urugendo rwawe kugeza ugeza aha hantu. Bo, hanyuma se aka kazi kimara kukageramo ndumva ibyakubayeho umusore se mwarakundanaga uwo muhungu cyangwa se byari bimeze gute kugira ngo agire naha kubyaza umwana noneho na gute? Karakundanaga ariko nyine ko umuntu agukunda nkaze kugerageza uvuge cyane kugira ngo abe kugiye Dani TV babyumve hanyuma nyuma yo ko mubyaranye ahita guta narabimubwiye numva ntabwo byakiriye neza ndabireka urabireka ubona na mama na papa cyangwa se n'ahantu nyine wibera n'umwana wawe gusa mbana na mama wanjye naho ntagabana na papa ya ihangana ariko nyine imbaraga z'umukobwa komera ushikame wenda uraza no kutubwira aka kazi profit ivamo yo kurera umwana se rero niba bivamo ukabona ko umwana w'umutunze no need sibyo papa w'umwana we niwubwe niyumva bimujemo akumva ko yaza gufata umwana nyine azaza murere ariko wowe ukora icyo ukushoboye nyine cyamunaniye we gikore hanyuma se ubona hano harimo profit ku buryo ushaka kunkangurira nkanjye nk'umukobwa cyangwa se umubyeyi mugenzi wawe ukamukangurira kuba yazamo hano kugira ngo akore cyangwa se profit ni nkeye ugereranyije profit irahari kuko nk'igihe utangiriye imaze kugira nk'ihene nk'enye kandi nishurira umuryango wanjye mituweli kubera ko nta bushobozi bafite ubwo ngafasha na mama guhinga nyine ibyo byose biva amahanga wonderful none ndagira ngo twihuse cyane ugire inama ugira inama noneho umperera aba bakobwa abakobwa bari hanze aha ngaha bari kwitinya buraho ngavuga ati njyewe no ntabwo nakora ibintu nk'ibi ngibi birasebetse sibyo biramirimo n'iy'abahungu ariko ugasanga nibo bari kwiyandarika ugasanga niyo bari gukora amabara hanze aha ngaha ugasanga nyine ni wa mukobwa n'ubundi
udafite ejo heza udafite inama ari igihugu hanyuma wowe nkawe muri kariyeri yawe ni iyihe nama waho bakobwa nyine ugendeye ku kintu ukora nyine ugendeye kuri kano kazi ko kubaza ndababwiranye n'abakobwa nk'inshuti zanjye cyangwa se aba mama bagomba kwinjira mu mwuga bakabanza babitekerezaho bakinjira batitinya kuko imirimo yose ntabwo aba ngo umurimo w'abagabo cyangwa se n'uwaba mama bagomba gutinyuka bakegera ababishinzwe nyine bakabibafashamo nkuko nanjye nabyinjiye ntabwo nyine wakinjira mu kazi ubizi cyangwa ngo ugende ntabwo ufite ariko nyine ugera mukamenyera ukagira n'abantu bajya bagufasha nyine ntabwo abantu bose baba ari kimwe ukabegera bakagufasha yego hanyuma mama kizigenza ariko ndibuze kukwita sibyo mama kizigenza ni iyihe ntumbero afite intego ki ugerageze kureba abantu hariya ubabwire bataza kugira ngo twabimye amaso twabateye umugongo ni iyihe ntumbero ufite mu kazi kawe ese urakora nyuma y'uko umwana wenda ihene waraziguze ni byiza ariko uri gukora ugakorera bosi mama kizigenza afite intego nyabacyo afite intego ki imbere ye hazaza nyine intego mfite ni nyinshi mfite kwita ku mwana wanjye nkamushakira ejo hazaza heza cyangwa se ubushobozi bwakiyongera nanjye nkagira ikintu nkora nyine nk'umwibarizo kintu runaka mva n'ubwo gukorera undi mubosi na ku buryo nabona n'urugenzo nanjye nkikorera nawe ukikorera ubona bino bintu bisaba igishoro capital nini cyane ntabwo ari nini cyane irenze hanyuma harya nje uraza no kunsubira neza birakubaza ntabwo bizi ariko actually ikintu nibaza mu bintu birimo hano ndabonamo intebe haba hari intebe waba warakoze tugende unyereke ngende unyereke intebe waba warakoze wow niko nanjye ugomba kunkorera intebe kabisa niko iyi ngiyi nawe uranaribona ukayirobanura mu zindi cyangwa izi zose niwe wazikoze ntabwo uhita umenya ukabitandukanya ukavuga ati ni iyanjye iriya ni iya kanaka yego hanyuma se iyi ntebe iyo mumaze kuyikora iba ihagaze nk'amafaranga angahe ibihumbi makumyabiri wenda ushyize mu gaciro k'ibikoresho muba mwakoresheje muba mwayishoyeho nkangahe ntabwo byabura nko muri cumi na birindwi andi bingahe birindwi akaba asigaye niko aka kazi ndakayoboka pe niko hanyuma wenda ku munsi winjiza gute cyangwa uhembwa ku kwezi nk'abandi bakozi mpembwa ku kwezi ariko nyine mu bujyanye n'uko bosi twumvikana ntabwo bamusaba amafaranga ukeneye ikintu runaka ngo akikwime ngo kubera ko uzategereza ukwezi iyo ari ngombwa ko agufasha before yego wawe byiza cyane niko uri mukora ibintu ko mwakoze na much respect kabisa niko ngo abantu se murazikora nk'ubu nkanjye wenda none kuba nyikunze najya gutaha mugata nishyura 20 nkayicyura cyangwa se ahubwo ziba zifite abakiriya oya turazikora nyine hari gahunda iba ihari y'abakiriya twazikora akazishima akazitwara tukavuga ati hashobora kuza undi ufite gahunda atarabanza gutegereza nawe agahita atwara Ok, niko ndasiga nkwaye komande ndashaka gatebe keza sibyo nzajya nicaramo ntetse agasonga bugari urakazi ndashaka agasonga bugari rwose hanyuma rero hari hano amamashini menshi iyi ngiyi yo muyikoresha iki gera hano kugira ngo abantu baze kukumva ikora iki ndashaka kugira ngo noneho untembereze bwo hari iyi ngiyi iz'ingenzi nk'eshatu abakunzi ba Dan TV nyaboneka bataviramo aho ngaho bamenye imashini uko zikora turahibere kugira ngo mu by'ukuri tubatembereze tubereke imashini akoreshwa mu mbaho noneho tunabereke nyine uyu mukobwa uburyo ki mu by'ukuri ari agatangaza imashini ikora iki iyi mashini irakata amadizayini kata dayanije no ku ntebe wakoze kabisa niko n'abantu bakugane rwose ukora ibintu byiza niko kabisa rwose ariko se abantu iyo bakubonye ntabwo bajya baguca intege nyine ngo baguca rengingi wumve nyine urabiretse
aba mama nabo iyo bambonye baravuga ati kubese uyu umukobwa wihangiye umurimo nkababwira ko ndu mama bakambwira ati komerezaho kuko bona ni ibintu byiza nta muntu usaba kubwiye ngo ase wenda gucine njya kubwira ati ariko mama kizigenza ndashaka kugira ngo ibi bintu bivemo rwose wigire mu bindi ibyo byambayeho mfite nda barambwira ngo nyine ubu byararangiye ntuzasubira mu kazi ugomba gukora indi mirimo nyine abantu bo guca intege ntibabura ubwo naragenda tuza nyine mbaho ndabyara bigeranye mva numva nta kindi kintu nashobora usibye kubaza ndongera mbigarukamo urongera ubigarukamo wonderful hanyuma ndagira ngo wenda tugaruke hano aho twari twibereye tunagana ku musozo ngira ijambo basi noneho ubwira Juno kizigenza mumubwiye ko mukunda cyane kandi imiziki ye n'intera kuraje urakoze cyane urakoze cyane wamukuzanira byagenda bite tukamuzana ahangaha cyangwa tukaza gutumira muri studio tukabahuza nari nta kibazo ntabwo ducika rero nko kuvuga ngo indirimbo ze nizo zigukomeza ndagira ngo uduhe noneho akapera ku ndirimbo imwe yakizigenza nyine ukunda sibyo nago dapfa guko oya birakunda na byanze bikunze nkanje wenda mushaka kwa mfana muhanzi runaka sibyo indirimbo yemba nyizi kuryo ni nambajije ari yitinza mu nyine nta kintu bitwaye nta kibazo mubwire kuko n'undi kiganira zakireba zacyumva hari message ushaka kumuhera cyangwa saka niyo abyumvise ko ari indirimbo hari ubutumwa yatanze mu ndirimbo ka ufasha abana bakobwa ba mama arabikunda cyane bikanamushimisha Oya nakibazo kwa ngo ntago nkeneye wenda ngo uri kuvuga ngo ntago kuririmba ntago twese tuzi kuririmba ariko nta kibazo nako na mana yibyiruka urankunda wenda ntabwo none amahirwe ari ngeye urankunda igihe ni cyace wenda ejo nitweye urankunda ariko niko mama kizigenza wagira ngo nyumve ukuntu uzi kuririmba niko bazi nawe umwana wawe araza kubikunda cyane hanyuma rero kunzi wa Rayan TV bari mu by'ukuri mu karere ka Musanze aha ni muwuhe murenge murenge wa Musanze akagari ka Cyabagarura yego mu mudugudu wa Ruvuma ndashaka none ngo rero kugira ikintu ubwira abakiriya bazagusange hehe izi ntebe bazazigura gute bazakubona gute bazansanga hano ngaha ni mba ndi gukorera umunsi ku wundi ukeneye ibyo gutwara cyangwa se n'intebe z'amadive turazikora yego yagusanga hano muno murenge wa Musanze n'ubundi nimero ya telefone se nayo wayibabwira cyangwa se yibabwire wabwiye niya bosi kugira ngo uzakubura azavugishe bosi aze umuhe ibikorwa bya hatari nimero yanjye ni 073 77 424 nimero ya bosi 078 89 63 66 66 bakunzi wa Rayan TV rero mwabyiyumviye akaryoshye ni gahora mwitama mama kizigenza mama Juno umwami w'injyana turatandukanye ariko nzi neza ko yego iriya yo hirya so yiberetse nayo nago yikoresheje nawe ushaka kujya ngo uberekeho yarambwiye ngo ntango nari mucitse ngo nta adakoresheje imashini yo gusatura ngo nayo abereke reka musabe rero kujya ngo nayo atambuke nayo abereke uburyo ki ikoreshwa mu by'ukuri
Niko urarenze kabisa. Kugira ngo umuntu abyige bisaba iki? Bisaba amafaranga no kuba ubyiyumvamo nyine ntago mama wazaza kuhita kubwira ngo jya kwiga kubaza bitakuri mu ntago byakunda. Bakunze RAYAN TV rero mwabyiyumviye mama ikizigenza yego numuhatari cyane numubyeyi navuga ko ushoboye kandi numubyeyi mu byukuri utanga icyizere cy'ejo hazaza tuzasubira ubutaha rero mwari kumwe nanjye Sherina Kamikazi w'Abanyarwanda ciao ciao.